Yesu yashohoje amategeko yose y'Imana. Bityo abamwemeye bahindutse abakiranutsi bidatewe nabo ubwabo ahubwo bitewe n'uko Yesu yayatunganije noneho y'umwemeye gukiranuka kwa Yesu guhinduka kwawe. Yesu ashimwe bene data basuje mu izina rya Yesu. Bari mu rusengero ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Hanyuma bazadukurikira kuri Kwizera Yesu TV nabo turabasuhuje mu izina rya Yesu kandi Imana ibahimirisha. Twinjira mu mwanya w'ijambo ry'Imana, tugiye gusomerwa ibyanditswe. Kasabe umukozi w'Imana aze asome hanyuma twumve icyo Imana itubwira uyu munsi. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turasoma mu Baroma igice ni cya gatanu, turahera ku murongo wa 17 tugeze ku murongo wa 19. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Kuko ubwo igicumuro cy'umwe cyateye ko urupfu rwimikwa n'umwe, ni nako abahawe ubuntu busesekaye n'impano yo gukiranuka bazarushaho kwimikanwa ubugingo n'umwe ari we Yesu Kristo. Nuko rero ubwo igicumuro cy'umuntu umwe cyateye ko abantu bose bacirwaho iteka, ni nako icyo gukiranuka cyakozwe n'umuntu umwe cyahesheje abantu bose gutsindishirizwa bagahabwa ubugingo. Kandi nk'uko kutumvira Imana k'umuntu umwe kwateye ko abenshi baba abanyabyaha, niko no kuyumvira k'umwe uzatera ko abenshi baba abakiranutsi. Twakira ijambo ry'Imana. Amen. Imana ibahe imigisha mukoze gusoma. Uyu munsi tugiye kuvuga ku magambo akomeye cyane, kuko tugiye kuvuga ku bantu babiri. Umuntu umwe muri abo ngabo yabaye umuntu wateje ikibazo ku isi yose kandi ku bantu bose. Nawe urimo, nanjye ndimo. Umuntu usoma wagiye uvuga ngo nk'uko umuntu niko byanditse koko, ariko umuntu wa mbere uvugwa wateje ikibazo ni Adamu. Twe kumutsinda ni Adamu. Adamu yabaye umuntu waguye mu cyaha, niwe muntu nyine wa mbere wabayeho, niwe muntu wa mbere wakoze icyaha. Birumvikana ko Eva niwe wabaye intandaro yabyo, ariko ubwo iyo tuvuga Adamu niwe uvugwa. Niwe uvuga ko niwe mugabo, akunda kuvuga abagabo. Okay, Adamu niwe yateje ikibazo gikomeye. Noneho abantu bose, nawe urimo, nanjye ndimo, duhura n'ikibazo gikomeye kugeza n'uyu munsi. Nubwo hari ibyakemutse ku bwa Yesu mu buryo bw'umwuka byarakemutse, abantu bashobora kubona ubuhungiro muri Yesu, ariko ingaruka z'ikintu Adamu yakoze n'ubu ziracyaturiho kandi zirakomeye kandi zimeze nabi. Harimo n'urupfu nyine, harimo uburwayi, harimo ibibazo bitandukanye, ariko Imana ishimwe ko habonetse igisubizo muri Yesu Kristo. Ariho tumaze gusomerwa, tumaze kubwirwa ko igicumuro cy'umuntu umwe cyatumye habaho urupfu. Adamu amaze gukora icyaha nyine, ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Urupfu rwinjiye mu bantu gutyo nk'ingaruka
nimwe mu ngaruka zikomeye cyangwa se n'ingaruka ikomeye cyane yatewe n'icyaha cya Adamu kuko habayeho nyine k'umuntu agomba gupfa byanze bikunze bitewe n'ingaruka z'icyaha cya Adamu ariko Imana ishimwe kuko habonetse undi Adamu bibi nivuga Adamu wa mbere kavuga na Adamu wa kabiri nivuga Adamu wa mbere ujye wumva uri Adamu wateje isi akaga nivuga Adamu wa kabiri ubwo ndabavuga Yesu bibi katubwira yuko ngo igicumuro cy'umuntu umwe cyateje urupfu ariko noneho impano yo gukiranuka itanga ubugingo. Ubu tujye kuvuga ku kintu n'ikinyuranyo cyacu. Habayeho ikosora. Adamu yakoze ikintu kibi cyane kibangamiye inyoko muntu yose. Noneho habone Adamu wa mbere ubwo. Noneho Adamu wa kabiri ari we Yesu aje kuvanaho rwose icyakozwe na Adamu wa mbere. Mwana magambo ni badamu badakora ibintu bimwe icyo Adamu wa mbere yakoze gisemwa buri gihe nicyo Adamu wa kabiri akora urumva umwe yazanye urupfu Adamu wa mbere ubwo ariko Adamu wa kabiri azana ubugingo nuvuga ngo Yesu yaje aje gusenya icyakozwe imbere kibi cyakozwe na Adamu wa mbere. Yesu buri gihaza aje gusenya ikibi cyakozwe. Agisenyesha icyiza. Mbina. Niyo mpamvu tubwira abantu nyine ngo mumenye ko dufite amahirwe kuko nubwo twahuye n'akaga birumvikana hari ingaruka nyinshi tugomba gucamo nyine gupfa tuzabinyuramo ariko gupfa ntabwo ni ryo herezo kuko Yesu yaje aje gutanga ubugingo nubwo dupfa mu buryo busanzwe ariko hari ubugingo buboneka bw'iteka ryose bwazanywe na Adamu wa kabiri ari we Yesu ndetse birivuga yuko gupfa dubona ko muri iki gihe ngo ni irembo ry'ijuru nuvuga ngo ntushobora kujya mu ijuru niba utanyuze mu rupfu kuko izo ngaruka za Adamu zabayeho ziracyariho n'ubu ariko nubwo tugera mu rupfu abakiri gatanu ngo ibyita urupfu ahubwo ibyita gusinzira nuvuga ngo turinyuramo tujya iwacu kubaho iteka ryose tunyura aho ngaho tujya iwacu aho tutazapfa byanze bikunze nuvuga ngo Adamu wa mbere ibyo yashoboye gukora yarabikoze ariko byasenywe na Adamu wa kabiri ari we Yesu niyo mpamvu dukwiye kwishimira kwakira Adamu wa kabiri ari we Yesu kugira ngo adusenyere ibyubatswe bibi na Adamu wa mbere dukeneye Yesu dukeneye Adamu wa kabiri ari we Yesu ngo igicumuro cy'umuntu umwe 17 kamasome ngo kuko ubwo igicumuro cy'umwe cyateye ku rupfu rwimikwa n'umwe ni nako abahawe ubuntu busesekaye n'impano yo gukiranuka bazarushaho kwimikanwa ubugingo n'umwe niwe Yesu Kristo amina ntacyo bitwaye nubwo Adamu wa mbere yaduteje akaga dufite amahirwe ko twabonye Adamu wundi uza gusenya ibibi byakozwe na Adamu wa mbere dufite amahirwe rero mwe kwiheba turi mu isi koko iri mu bibazo ariko kandi dufite uwatuneshereje Yesu ashimwe umuntu ukurikiye aravuga ngo igicumuro cy'umuntu umwe we na Adamu cyatumye habaho gucirwaho iteka ariko noneho gukiranuka k'umuntu umwe ngo ni Yesu cyatumye habaho gutsindishirizwa no guhabwa ubugingo
Adamu wa mbere yatumye abantu bacirirwaho iteka. Abantu babakondana. Kuko Bibiliya ivuga ngo ubugingo bwo n'ibyaha nibwo buzapfa. Nuvuga ngo umuntu wese ukoze icyaha bw'icyaha bihwanye no gupfa. Iyo umuntu akoze icyaha ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Ariko noneho Adamu wa kabiri aje adutsindishiriza adutsindira urubanza cyangwa se atuba dutsinda urubanza rwadutsindaga bidakozwe natwe ahubwo bikozwe nawe aradutsindishiriza amaze kudutsindishiriza aduha n'ubugingo ni ukuvuga ngo iyo Yesu agutsindiye urubanza ahiguha n'ubugingo mu yandi magambo dutsinda urubanza tutaburanye kuko Yesu aba yamaze kwishyura iyo wemeye Yesu ko akubona umwami n'umukiza ni ukuvuga ngo icyo icyasabwa ngo ibyaha byawe biguhanishe Yesu akivanaho kuko yamaze kubyishyura iyo Yesu yishyuye ibyaha byawe rero nta rubanza ugomba gukuzaho kuko Yesu aba yafashe igihano cyawe akakigira iki ubwo Imana Data nk'umucamanza ntabwo ishobora guhana Yesu nawe guhane kandi bahanira ikintu kimwe uri kubyumva ntabwo igihano kigenewe wowe Yesu yaba yaragifashe Imana ikamuhana hanyuma kandi ubundi Imana Data ubwo niwe uvuga ngo nimara guhana Yesu nawe hidukiri guhane kandi guhanira cya kindi ntabwo umucamanza ubundi ari uko yakora mu by'amategeko nubwo ntayize iyo igihano gitanzwe nyine kiba gitanzwe ni ukuvuga ko Yesu yakemuye ikibazo ku muntu wese wamwemeye nta gihano kigomba kumuzaho ngo abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho kuko Yesu afashe igihano niyo mpamvu rero kujya mu ijuru kwacu ntabwo bishingiye ko turi beza nta n'icyo umuntu yakora ngo abe mwiza niyo mpamvu Yesu yabwiye Nikodemu ati nutabyarwa ubwa kabiri ntabwo uzabasha kubona ubwami bw'Imana ntabwo umuntu kamere ya kera ya Adamu ishobora kuba nziza ntabwo uyuhagira ntiwayitunganya ngo ibe nziza niyo mpamvu Imana mu buhanga bwayo no mu bwenge bwayo no mu ibanga ryayo yakoze ku buryo umuntu avuka ubwa kangahe ubwa kabiri hakaza kamere y'Imana muri wowe isanga kamere ya Adamu umwe wa mbere twavugaga nayo ikurimo ukazitunga ni zingahe ari ebyiri iyo umuntu akijijwe aba afite kamere ya Adamu wa kera nyine yavukanye kuko ntabijya noneho hakaza kamere y'Imana isanga iyo ngiyo ya Adamu wa mbere ikubamo zikaba zibaye ebyiri ari nayo mpamvu tutagira nyine kurwana uyu muntu iyo umuntu akijijwe muri we haba hatangiye intambara kamere ya Adamu wa mbere ivuga gukora iki na kamere y'Imana yakujemo ikavuga ngo oya ubikora icyo kamere imwe ishaka si cyo kamere yindi ibishaka bityo rero wowe umeze nka libitiri ugomba gushyigikira nyine kamere y'Imana nubwo kamere y'Imana iri muri wowe niba kamere ya Adamu ivuze iti Adamu wa mbere ubwo wa mbere w'icyaha ubwo niyo uvuga niba kamere y'uwo wa mbere ikubwiye ngo uyu muntu w'umu ntangiriro mbese niyo ikubwiye ngo kora icyaha kamere y'Imana iravuga ngo oya wikora icyaha niba ntari wihangana ubwo uvuga ngo wowe ugomba kuvuga uti kuva naramenye Yesu iyi kamere ya kera ivuga ngo nkore icyaha ndayangishye avuga ati ngiye gushyigikira kamere y'Imana ivuga ngo wikore icyaha hagatsinda kamere yane y'Imana ivuga ngo wikore iki cyaha ni ukuvuga ngo mu mukristo
habahora intambara zimeze gutyo kuko kamera ya kera ntago ntayo bayagiye ariko kamera y'Imana iba yaje kugira ngo ihangane ibuze gukora kamera ya Adamu wa mbere zihora zihanganye wowe nk'umuntu ukijijwe ugomba gushyigikira kamera y'Imana akaba ari itsinda buri gihe amen ubwo ni ukuvuga ngo umuntu udakijijwe we aba afite kamera imwe gusa ya Adamu wa mbere kuko y'Imana ibitaraza muri we kugeza igihe azemera n'Imana azemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza none Imana ikamuha kamera yayo ubwo umuntu udakijijwe afite kamera imwe ya Adamu wa mbere akora icyo ashaka kuko nta yindi kamera yindi imubuza noneho umuntu ukijijwe afite kamera ya kera ibimurimo nawe kimwe n'uwo wundi ariko noneho akagira kamera noneho y'Imana iba yaraje muri we noneho icyo gihe hagatangira urugamba muri we noneho gukizwa rero ni iki gukizwa ni ukuvuga ngo kamera y'Imana niyo nzayishyigikira gusa kamera y'icyaha ukayangira ukayibuza ukadonka ukayirwanya ugashyikira kamera y'Imana ikubwira ibyo ukora byiza noneho kamera y'Imana ukayiha amahirwe yo gutsinda kamera y'icyaha kuko buryo umuntu kugeza uyu munsi ubona afite umudendezo wo guhitamo ariko ikibazo abantu bafite Imana yatanze freedom ku biremwa byose ugomba guhitamo Imana ku bushake bwawe nta pressure nta tagumana kureje gitugu akenshi rwose ushobora kuvuga uti mana nda singushaka barabikora mana ntuntegeke kwiza umunsi birashobora kuba muri mana sinshaka kuntegeka ariko hari igihe utazayangira hari igihe uzashaka kubivuga bivuga uti uyu munsi we ntabwo uri bubivuge ngo kamere y'Imana tugomba kuyigaburira tukayiha ibyo kurya niko navuga ngo irihagije ariko tugomba kuyishyigikira mbese tumeze hari bitre ugomba kuyishyigikira kamera y'Imana kugira ngo ihore itsinda kamera y'icyaha ubwo rero kamera ya Adamu yishatse kuzamuka Adamu wa mbere ubwo iy'Imana donc nayo yemerewe igakubita ya Adamu wa mbere nyine w'icyaha kamera y'Imana igahora itsinda kamera y'icyaha nibyo twiberamo nibyo twiberamo rwose ngo kamera zibaze kamera y'Imana na kamera ya Adamu wa mbere nyine zibaze zirwana ariko ugomba gushyikira kamera y'Imana kugira ngo itsinde kamera y'icyaha buri gihe uri mu nsinzi niko gukizwa bisobanuye ariko kamera cyane ntaho iba yagiye rwose ngo tuzatakaza kamera ya kera gusa ariko impande ivuze kuko kamera y'Imana turimo niza tuzamura indi itakare gutyo ya Adamu wa mbere itakare gutyo ariko mu gihe tukiri muri iyi si tugihumeka nizi hari indi mvuga ngo mu byaha ngo ngo byashaka kubyuka birimbura ubyice pe nuvuga ngo kamera ya kera ibishaka buri gihe kuzamuka ibyo bishaka kuzamuka ikazamuka ariko kamera y'Imana nuvuga ngo ugomba gufasha ugomba kubagamira ku ruhande rwa kamera y'Imana kugira ngo kamera y'icyaha izamuka iy'Imana ikubite nk'inyundo nishaka kuzamuka iy'Imana ikubite nishaka kuzamuka iy'Imana ikubite dushyikire kamera y'Imana muri twe kugira ngo duhore tunesha amena ubwo nasobanura mbyina ahangaha kuvuga ngo igicumuro cy'umuntu umwe cyateye ko abantu bacirwaho iteka ariko nta gukiranuka k'umuntu umwe ariko kwa Yesu ubwo gutuma abantu batsindishirizwa kandi bahabwa ubugingo dufite ubugingo kuko twatsindishirijwe umurongo ukurikiraho uravuga ngo kutumvira Imana k'umuntu umwe kwatumye benshi baba abanyabyaha noneho kuyumvira k'umuntu umwe gutuma benshi baba abakiranutsi kutumvira Imana k'umuntu umwe kwatumye abantu baba abanyabyaha ariko kuyumvira k'umuntu umwe ubundi reka mbabwire mu by'ukuri buriya Yesu yakoze umurimo ukomeye cyane kuko muri Yesu niho byose byakemukiye Yesu yaje
afite mbese yavukiye mu yavutse nk'umuntu abyarwa n'umwari Maria kuko mubizi avuka nkatwe twese avuka nk'umuntu ari na mpamvu bamwe nyine bibeshya bakamwituma bakamufata nk'umuntu gusa yari umuntu nyuma ariko ibintu ari Imana ariko rero mu kuba umuntu kwa Yesu ari na mpamvu yashakaga kuvuga ngo umwana w'umuntu yakundaga kuvuga ngo umwana w'umuntu natunga ku gicu umwana w'umuntu nagira gupfa yakundaga kuvuga umwana w'umuntu cyane n'ikivugo kuko yarazi umuvuno yakoreye mu mwana w'umuntu nyine Yesu yarazi ikintu ari mu kuvuga kuko guhinduka umuntu kandi ari Imana kuba umuntu inyuma kandi imbere ari Imana Yesu avuga ngo umwana w'umuntu nk'ikivugo umwana w'umuntu kuko yazi ikintu yakoreye muri uwo mwana w'umuntu muri umwana w'umuntu ari we Yesu ubwo niho amategeko y'Imana yose Yesu yatuganije amategeko yose y'Imana kugira ngo abazamwemera nabo bitwa abakiranutsi noneho gukenuka kwa Yesu ku mategeko yose y'Imana guhinduka kwawe wowe umwemera nanjye guhinduka kwanjye njye umwemera nubwo ko Yesu yashohoje amategeko yose y'Imana bityo abamwemeye bahindutse abakiranutsi bidatewe nabo ubwabo ahubwo bitewe n'uko Yesu yayatunganije noneho y'umwemeye gukenuka kwa Yesu guhinduka kwawe rero ibyo dusoma mu Bakorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 30 Bakorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 30 bavuga ngo niba duhindukiye ubwenge buva ku Mana no kwezwa no gukiranuka no gucungurwa nuba Yesu yaduhindukiye gukiranuka gukiranuka dufite si ukwacu ahubwo ni ukwa Yesu kuri muri twebwe amen ubwo rero ibyo Adamu yakoze bigatuma duhinduka abanyabyaha ngo bose bakoze ibyaha abari 323 ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana bose bakoze ibyaha kubera ko bavutse bakomoka kuri Adamu wa mbere nyine w'icyaha bose bahinduka abanyabyaha ariko Yesu aje kubera ko yakiranutse atunganya amategeko yose y'Imana byatumye abamwemera nabo bahinduka abakiranutsi kuko gukenuka kwa Yesu kwabaye ukwabo bamwemeye bityo kujya mu ijuru kwacu turagukesha nde turagukesha Yesu mbese mu yandi magambo navuga ko uzaba wicaye ku muryango w'ijuru ndeka bivuge gutyo iyo nari nshaka reka amashuri data wa twese nubwo ngo uzajya uza aho kugira ngo data wa twese abone wowe ahubwo ahita abona Yesu abadahete mbese Yesu yitambike hagati yawe na data wa twese noneho kugira ngo data wa twese akubone ahubwo abone Yesu ariwe mbese uri mbese ariwe abona imbere yawe noneho akubonere muri Yesu avuga ngo nawe tambuka ubu ni ubuntu mu by'ukuri ni ugukizwa na Yesu kuko Yesu yakenutse ku mategeko yose natwe duhindukira gukiranuka kwacu ubwo rero data wa twese azajya kurebera muri Yesu avuga ngo nawe tambuka nawe akurebera muri Yesu ariko ntabwo nsandiye bagiye gutse azakurebera muri Yesu nange ndebere muri Yesu utambuke gutyo ni ugukira gutyo mu buryo mbese urumva Imana yakijije abantu mu buryo bwa Yesu wowe ubwawe ntiwahita wowe ubwawe ntiwahita ariko y'Imana data twese kurebere muri Yesu ibona uri umukiranutsi nawe tambuka nawe ndakwemeye ku bwa Yesu nyine nawe ndakwemeye kuko wemeye Yesu nawe tambuka ndakwemeye nawe ndakwemeye kuko data twese kureba Yesu ari kureba Yesu wowe ugatambuka gutyo ugatambuka gutyo Yesu nuba Yesu aritambika ugahita Yesu aritambika ugatambuka muze duhungire muri Yesu ariko duhungire muri Yesu dutambuke nigenzira n'ukuri n'ubugingo Yesu ari hano kugira ngo nawe utambuke nange ntambuke nawe utambuke nta wundi Yesu avuyeho ntabwo wahita nubwo byose amahirwe dufite yose turayakesha nde turayakesha Yesu niyo mpamvu tubwiza abantu ubutumwa bwiza kugira ngo tumenye yuko hari amahirwe dufite nubwo turi muri iyi si imeze gutya
nubwo Satani yatuhindanije mu buryo bunubu ariko duhungiye muri Yesu turatambuka. Amen, amen. Turatambuka kuko Yesu yakemuye ikibazo. Yesu yatuganije amategeko yose y'Imana. Iyo umwemeye nawe uhinduka umukiranutsi kuko ubutsindishirijwe nawe ugatambuka gutyo. Imana ikurebeye muri Yesu ugatambuka ukajya mu ijuru ukabukize gutyo. Yesu umukiza wawe. Yesu adukiza umujinya w'Imana. Umujinya w'Imana kuko ngo abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Kandi abari muri Kristo Yesu ngo bababaye icyarimwe gishya. Ngo ibya kera biba bigeze gute? Ibya kera biba bishize. Turi byose ngo bibaye bishya. Data w'ukwezi yakorewe muri Yesu ibya kera biba bigeze gute? Biba bishize. Nta mujinya w'Imana data uba ukikuriho yikurebeye muri Yesu ibya kera biba bigeze gute? Biba bishize. Ubaye icyarimwe gishya uratambuka. Muze duhungire muri Yesu. Muze Yesu atubere ubuhungiro. Muze tubashe gutambuka tuzagere iwacu. Yesu ngo nibeze no kuri n'ubugingo. Nta handi wacu uretse kuri Yesu. Kandi Yesu yarangije byose. Amina. Ijambo ry'uyu munsi ryafashije cyane kuko nabonye ko twagize ibyago Adamu wa mbere kuko yadukoreye ikintu kibi. Twagomba kurimbuka twese hatavuyemo n'umwe. Ariko kuko haje Adamu wundi yasibanganije ibyo Adamu wa mbere yakoze abihindura ubusa. Ariko ibyo ngibyo bigira agaciro iyo wemeye Adamu wa kabiri n'ariwe Yesu. Iyo umwemeye ibya kera biba bigeze gute? Biba bishize. Ntabwo data twese yongera kwibuka ibyaha wakoze. Iyo wakiriye Yesu mu bugingo bwawe ibyaha wakoze bita agaciro. Ndi kuvuga ikintu gikomeye ariko okay. Urabona ko Yesu yakavuye kuri twebwe abavutse nyuma yuko Yesu apfa akahambwa akanazuka twavutse nyuma y'icyo gihe. Nuvuga ngo ibyaha byacu rero Yesu yabipfiriye cya gihe. Iyo umwemeye ni ukuvuga ngo iyo wemeye Yesu uyu munsi. Nuvuga ngo mu yandi magambo ibyaha wakoze n'ibyo ukora uyu munsi yenda yewe n'ibyo uzakora ejo cyangwa ejo bundi byose yarabipfiriye. Nuvuga ngo amaraso ya Yesu ahera ku musaraba agenda ahanagura ibyaha byose. Nuvuga ngo Yesu guhera ku musaraba agenda ahanagura ibyaha byose by'abamwemera. Wewe batwe twanavutse nyuma ariko n'abavutse mbere ye bapfuye bamwizeye nabo amaraso ya Yesu ahanagura kuko Aburahamu ngo niwe Aburahamu niwe sokuruza w'abizera. Nuba abizeye Yesu n'ubundi mbere y'uko anabaho kuko bagiye bamwereka bahise baramwereka bati tubonye umwana w'umuhungu umwana yatuvukiye hari abamwizeye mbere y'uko anazi. Abo bose amaraso ya Yesu ahanagura ibyaha byabo. Amaraso ya Yesu ni buranko ivanaho ibyaha. Amaraso ya Yesu ahanagura ibyaha. Amaraso ya Yesu arakweza ngo ibyaha byawe nubwo byari umutukutukutuku ngo bihinduke umweru nka shelegi. Mbese amaraso ya Yesu ahanagura ibyaha avanaho ibyaha. Iyo umwemeye amaraso ya Yesu afite ubushobozi bwo kuvanaho ibyaha. Ndi gutangaza inkuru nziza. Amaraso ya Yesu avanaho ibyaha by'abantu bose bamwemeye nk'umwami n'umukiza. Ibyaha bivaho birahanagurika bita agaciro kuko Yesu yabihaniwe. Data wa twese ntabwo yahana Yesu amuhaye ibyaha byawe kandi ngo ahinduke nawe aguhane aguhaye ibyaha byaha Yesu yapfiriye. Imana data wa twese nk'umucamanza ishingiye ku maraso ya Yesu yamenetse. Ayo maraso data wa twese atangaza ko ayo maraso ya Yesu ahanagura ibyaha by'abamwemeye bose kandi byose. Duhungire muri Yesu. Duhungire muri Yesu tugubwe neza tuzave muri iyi si tujya ahantu heza. Tuzave muri iyi si mbese no mu gihe tukiri muri iyi si tuyibemo twumva dufite ibyiringiro byo kuzabaho neza nyuma y'ubuzima. Habuze kuba muri iyi si umuntu ahangayitse gutya ukazanayivamo none ujya gushya twitwa no gutabaho. Kubaho muri iyi si uri umukene uhora ushonje
kuba muri iyi si rwerukanka mu ntambara bakurasaba gugusha kuba muri iyi si abantu bo kurwanya kuba muri iyi si ufite uburwayi yenda bwaza gukira kuva kuba muri iyi si ibintu bitameze neza mu buzima bwawe kuba muri iyi si mu muryango wawe wawe bitameze neza harimo kazava muri ubwo buzima none ujya gushara none kandi byiteka byose na kaga ariko reka tube muri iyi si nushaka kuba umukene ako zave muri ubukene ujya mu buzima bwiteka byose bwiza mu ijuru amena amena kuko ntabuzima ubukene babayemo muri iyi si ushobora kuba urwaye muri iyi minsi ariko nubwo urwaye ariko niba wizeye umwami Yesu ugakizwa uzava muri uyu mubiri ujya ahantu heza cyane utazongera kurwara niba muri iyi si uri mu bantu bakwanga uzava muri ubu buzima bw'abantu bakwanga ujya ahantu abantu bose bakwishimiye muhora mwishimye iteka ryose kandi mwishimanye kuba muri iyi si uri mu bibazo ukazava muri iyi si ujya mu bundi buzima bubi bwo gushya iteka ryose bidafite iherezo ni akaga ariko reka tube muri iyi si uko uri muri iyi si umeze ntabwo nkuzi nzi ibyanjye n'undakamenya ibye ariko reka uko turiho kose muri iyi si duteganye ko twayivamo tukajya ahantu heza ariho hehe ho mu ijuru bitewe nande bitewe na Yesu wadupfiriye twemeye nk'umwami n'umukiza ubwo igisubizo cy'ubuzima bwawe kirambye cyangwa se gifatika ni uko wazava muri iyi si ujya ahantu heza kuko iyi myaka tumara muri iyi si ntabwo ari myinshi imyaka itageze ku ijana abagera miliyoni icyenda ni muri za 90 ibintu nk'ibyo ntabwo ari myinshi ugereranyije n'imyaka idafite iherezo umuntu azabaho nyuma y'ubuzima ubundi buzima bwawe nyakuri si ubu ngubu ibi ni akanya gato iyi myaka 40 tumara kuri iyi si yo kubashuka ngo ibarangaze mubare nabi n'abantu muhore mu nzangano muhore mu bintu by'amahane muhore mu bintu byo ku iyi myaka ntabwo ari myinshi ntabwo ari myinshi ku buryo yakubuza amahirwe yo kubaho neza igihe cyo icy'iteka ryose kuko ubuzima bwawe nyakuri ni ubuzima uzabaho nyuma y'ubu ngubu kuko nibwo buzima burambye budafite iherezo iherezo ryawe uzaba ahantu heza cyangwa uzaba ahantu habi ahantu heza rero tuzabaho ni mu ijuru bitewe n'uko tuzaba twemeye Yesu tugihumeka tukiri bazima ntabwo uzemera Yesu warapfuye Yesu tumwemera tukiri bazima none uko azava muri ubu buzima wigira mu ijuru si byo byiza uko waba uriho kose n'ibibazo ufite uko bigana kose wihangane ariko tuzava aha ngaha muri ubu buzima turimo gutya tujya ahantu heza abantu bo batazajya ahantu heza aho bazajya ni ahantu hameze hate ni ahantu hateye ubwoba kandi bidafite iherezo ubwo nyine rero umuntu yari kuzaba aho hantu yenda hashiraho umwaka bikaba birangiye bikataha umwaka umwe se imyaka ijana imyaka igihumbi imyaka idafite iherezo umuntu ari gushya ari mu buzima buteye ubwoba aho urahangayitse nta mana nta butabazi aho hantu hateye ubwoba bene data iyo tubabwira ngo duhungire muri Yesu si uko dushaka kubatesha umwanya kuko inyuma y'ubuzima iyo umuntu avuye muri ubu buzima iyo umuntu amaze gupfa niho avuga ati ko byari bajyaga batubwira koko yo bimbayeho bajyaga batubwira ngo twizere umwami Yesu tukabisuzugura none ntangiye ka kaga kuko iyo umuntu amaze gupfa adakijijwe nyine atangira gusogongera kuri ubwo buzima bubi Yesu niwe wavuze ku mugani wa Lazaro ni umukene umutunzi na Lazaro Yesu yavuze ko wa mutunzi yarapfuye ngo ajye ahantu habi ho kubabazwa ngo ari gushya ari kubabazwa mu by'ukuri yataraga atangira gushya neza cyane burya naho agasogongera ariko numva iyo umuntu apfuye adakijijwe atangira gusogongera ku buzima bubi azabamo ariko wa mukire nako wa Lazaro w'umukene we ngo yese ajye mu gituza cya Aburahamu atangira ubuzima bwiza bw'umutekano wari mu gituza
cyasokuruza Aburahamu aguwe neza ategereje kuzahembwa n'ubundi ibihembo mu gihe kizaza. Urumva ko iyo abantu bapfuye umuntu wese afite ahajya. Umwenge mu gituza cya Aburahamu ahantu heza muri paradizo, undi agatangira gusogongera ku muriro w'iteka azashya. N'ubusogongera abatarashya neza. We urumva ko mu gihe tukiri bazima dufite amahirwe yo gucika ubuzima bubi butegereje abazaga kwakira Yesu. Kwakira Yesu nta nicyo bitwaye, abo ni ibyiza. Buriya amagambo twize uyu munsi nakwereka Adamu wa mbere buriya wakoze icyaha, akatwereka na Adamu wa kabiri ari we Yesu waje wazanye kusura. Yesu yazanye kusura uyu munsi kugira ngo Yesu azane kusura mu bugingo bwawe no mu buzima bwawe, kugira ngo Yesu ahindure ibintu. Uyu munsi wewe ukomeza kubaho kuba rusange uriho, umenye ko hari amahirwe yabonetse. Nubwo isi yahuye n'akaga kuri Adamu wa mbere wakoze icyaha, ariko dufite amahirwe yabonetse kuri Adamu wa kabiri waje ari we Yesu. Yesu yaje gukosora ibyakosamye mbere bikozwe na Adamu wa mbere. Umuntu wese afite amahirwe yo kubaho ubuzima bwiza nyuma y'ubu ngubu, ariko icyemezo gifatwa umuntu akiri muzima agihumeka. Mureke twakire Yesu mu bugingo bwacu, mureke abamwakiriye, nkuko naze mbivuga mu kanya, tureke kamere y'Imana iganze itsinde buri gihe, tuyihe uburenganzira. Kuko navuze ko Imana kugeza ubu nako Imana yatanze uburenganzira bwo guhitamo ku biremwa byayo, ayo naho havutse ikibazo burya mu ijuru Lusuferi kubera ko abamarayika bari bafite umudendezo wo guhitamo icyo bashaka, Lusuferi yahisemo kwigomeka ku Mana, ari n'abateje akaga nyine turimo uyu munsi, kuko yageze kuri Adamu nyine amukoshesha nk'uko twabibonye bikomeza gutyo. Ubwo rero ikiremwa cyose gifite uburenganzira bwo guhitamo, ariko mureke duhitemo ibyiza, twe guhitamo ibibi ahubwo duhitemo ibyiza. Duhitemo kuba hamwe, kuba ku ruhande rwa kamere y'Imana kugira ngo irwanye kamere ya kera ya Adamu wa mbere, bityo twibere muri Yesu dutegereje kuzabona igihugu cyiza cyo mu ijuru twateguriwe. Byose bitangira iyo wakiriye Yesu mu bugingo bwawe, kandi umaze kumwakira ugomba kubaho mu buzima bwo kwereka Imana kuri mu ruhande rwayo ko kamere ya kera itagomba kuganza mu bugingo bwawe, ukagenda urwanya kamere ya kera y'icyaha igihe cyose ishaze kuzamuka. Nishaka kuzamuka uyibuze gukora. Mureke tubuze kamere ya kera kuzamuka, tusaba kamere y'Imana ngo igende buri gihe itsindagira ibuza gukora kamere ya kera y'icyaha, duhe dutsinda buri munsi tuzajye mu ijuru tunesheje. Tujye gusenga Imana. Adamu ya mbere ibyo yakoze yarabikoze, ariko dufite Adamu wa kabiri ari we Yesu wazanye kusura, kandi Yesu ari hano. Mureke twemere Yesu ategeka ubugingo bwacu, mureke twemere Yesu ko atuyobora, mureke dufate imigisha yose ijyanye n'agakiza k'Imana. Twabonye yuko abemeye Yesu bafite ubugingo, baratsindishirizwa kandi bitwakiranutse. Ibyo bintu mureke tubyakize amaboko yombi. Ubugingo bubonerwa muri nde? Muri Yesu. Gukiranuka dufite ni ukwa nde? Ni ukwa Yesu. Mureke tugukomeze, hanyuma kandi dukomeze tubane n'Imana neza tuyubaha, kandi aho umuntu yakosheje yihane. Birashoboka yuko wacikuke ugakora icyaha, ariko ihane biratungana, Imana yakubabarira kuko yakicaye ku ntebe y'imbabazi. Tujye gusenga Imana. Abumva ko umutima wabo, uwumva ko umutima we waba umutima uganzwa na kamere y'Imana, akaba akeneye kugira ngo asengerwe kamere y'Imana iganze mu bugingo, abumva ko bakeneye ko Yesu ari gutegeka ubugingo, mwese mpaguruke dusenge Imana kugira ngo tuyinginge kugira ngo kunesha kwa Yesu kuba ukwawe nanjye umunsi ku wundi. Duhore turi abantu bari mu ntsinzi y'i Golgota,
Rero abantu bategereje yuko igihe kimwe tuzaba turi umunezero udashira mu bwami bw'Imana kuko amaraso ya Yesu yamenetse. Tujye gusenga Imana. Mwami Yesu warakoze cyane. Warakoze kuza udutabaye. Warakoze kuza ukaza gusenya umurimo wakozwe na Adamu wa mbere kandi warabishoboye kuko waranesheje. Wavuze ko byose birangije. Ahasigaye ni ahatwe. Ahatwe bwo kugira ngo tuguhitemo tukwizera umwami n'umukiza kandi mu gihe tumaze gukwizera gutyo tureke kamere yawe Yesu iganze mu bugingo bwacu. Ntabwo twemera ko tuba twatunganye igihe cyose mu magambo tuvuga hashobora kuzamo amakosa no mu bitekerezo byacu hashobora kuzamo amakosa no mu bikorwa byacu hashobora kuzamo amakosa ariko umwami iyo tukwemereye amaraso yawe atunganya ubugingo niyo mpamvu nkeretse ubwoko bwa mwami ko duhagaze ahangaha kugira ngo mwami Yesu Kristo uboneka mu bugingo bwa buri wese kandi uboneka ari wowe uganje uboneka ari wowe unesha mwami Yesu tukwemerere twese kugira ngo udomine utegeke ubugingo bwa buri wese kugira ngo tugire ubugingo bukunejeje umunsi ku wundi mwami mwese ubwoko bwawe ngaba barahagaze hano mwami abandi bakutwumva mwami wanjye ndakwingiza kugira ngo ufate mpiri umutima wose kugira ngo mwami Yesu ari wowe utegeka aba utegeka ubugingo bwa buri wese ukumva ijambo ryawe aba ari wowe mwami Yesu ufata umwanya wa mbere mu mitima yacu nukuri ufata umwanya wa mbere mu mitima yacu ndetse uganze umutima udomine umutima wa buri wese wuzuremo kugira ngo atabone akakanya na gatoya umwanzi yabasha kwinjiramo Satani ntabwo tumushaka mu bugingo bwacu ntitumushaka mu mitima yacu ntitumushaka mu buzima bwacu turamwamaganye mu izina rya Yesu Satani ntabwo tumushaka turamwanze turamwirukanye mu izina rya Yesu n'abadayimoni be turabirukanye mu izina rya Yesu turashaka wowe Yesu kugira ngo uboneke ari wowe utegeka ubugingo bwacu ari wowe uyoboye mwami Yesu turakwemereye rwose turi imbere yawe ahasigaye ni ahawe mwami kugira ngo utuyobore kandi udushoboze byabajya mu izina rya Yesu amen.